Nizere yuko umeze neza muri aya masaha. Ndagusaba gukora subscribe kuri iyi channel yitwa Reba Kure TV. Njye muri kumwe ni Dusengumuremyi Emmanuel. Ijya mbere, gukora cyane bikugumisha mu mitekerereze myiza. Kubyuka kare ni igice cyiza cy'umunsi. Irya kabiri, nta muntu n'umwe ushobora guhindura umuntu, ariko umuntu ashobora guhindura impamvu z'umuntu. Irya gatatu, kunda umutima w'umuntu apana isura. Ntukarebe isura nziza, ariko ujye ureba umutima mwiza. Irya kane, ibyishimo biza iyo wizera ibyo ukora, kumenya ibyo ukora no gukunda ibyo ukora. Irya gatanu, rimwe na rimwe guceceka bifite imbaraga kurusha amagambo. Ese uyumvise ute? Ndagusaba gukora comment umbwire uko ubyumva, ukore like ndetse unayisangize abandi. Wibuke gukora subscribe niba utarayikora kugira ngo ukomeze ugumane natwe. Njye ni Dusengumuremyi Emmanuel. Imana ibahe umugisha.